Hari abari gukira, abo bazashima Imana. Uzajya gukora perimi uyibure, abandi bayibone, bahimbaza Imana, baserebure. Bivuze ngo iki rero? Wayikorera, utayikorera, wayivugira, utayivugira, Imana izitwa Imana. Bivuze ngo iki? Ibyo Imana ivuga ngo izaduha, ngo izanadukorera byose byose uhere, kandi Imana iba izanabikora. Imana itubwiye ijambo rikomeye cyane. Nababwiye ngo tugiye kwiga ijambo ry'Imana. Iyo turi kuri turi twavuze ko turi busange 43 ku murongo wa 19, ngo: "Dore ngiye gukora ikintu gishya." Haleluya! Imana igiye gukora ikintu gishasha bimenyekane, igiye gukora ikintu gishasha bitungura aba. Ese ko Imana igiye kugikora ubu, ko kigiye kwaduka, ntimuzakimenya? Imana ibikoze igahindura amateka y'ubuzima bwawe, wabimenya? Wahita umenya ko hari ibintu Imana yakoze, tumenya ko hari ibintu Imana yahinduye, tumenya ko hari amateka Imana yafashe ikayubika, ikajya andi mateka yubura. Bivuze ngo iki? Imana nayo ivuganye nawe, iravuze ngo hari ibintu ugiye gukora nawe ukabonesha amaso, kandi ibyo ugiye gukora ni ibyiza, ahubwo si ibibi, kandi bizamenyekana, abantu bazabivuga. Irangije iravuga ngo: "Nzaharura inzira mu butayu." Imana kuduharura inzira ibibazo twari dufite. Imana iraje igira ibyo iharura, Imana iraje igira ibyo ikura mu nzira, Imana iraje iduharure inzira muri tugende twe. Imana iraje iharure inzira uburwayi buhagarare, iraje iharure inzira ubukene buve mu nzira, iraje iharure inzira tube mu buzima bwa paradiso. Ngo kandi ngo izatembesha, ngo nembeshe imigezi mu kidaturwa. Bivuze ngo iki? Imana igiye kuduhereza amazi aho abantu bashaka twayaburiye. Imana igiye kutumara inyota aho abantu babonaga inyota yakatwica, niho Imana igiye guhera ko idutabarira. Abantu bari bazi ko tugiye gupfa, Imana igiye gutekereza bati: "No, no, no, ntabwo uri uwo gupfa, ahubwo uri uwo gukira." Abantu bavuze ngo pfa, Imana irabatunguye, kuko iravuze ngo hano ngo: "Nzatembesha imigezi mu kidaturwa." Ikidaturwa bivuze ngo iki? Ni ahantu hataba abantu. Bivuze ngo abantu bagufasheho ijambo, bakavuga ko nta kintu uzimarira, kuko nta kintu uzageraho, bakagufata muri iyo shusho, bakagushyira muri bije ndende, bakavuga ngo nta kintu wageraho, n'undi nta kintu uzimarira. Imana irabatunguye, yatembesheje imigezi aho ngaho urahaririye, aho ngaho urahanywereye, aho ngaho urahakiriye, aho ngaho uhafate izindi mpinduka nshyashya. Ndagira ngo ubwize ukuri, aho abantu batubona ko kigo turi abantu babi, aho abantu babona ko turi abo kurimbuka, Imana yo mu ijuru y'amahoro yo ibona ko turi abo gukira. Ndagira ngo ubwize ukuri ko abantu bakubona mu kigeragezo urimo none ahangaha cy'uburwayi, uko waba uhagaze kose, uko bagupenga, uko bagufeka, mu bukene bwawe waba ufite, uko bingana, uko waba umeze kose, Imana nayo ntabwo ariko ibikubona. Kandi ahantu turi hose Imana yahindura ubuzima, ibintu bikemera. Imana yo niyo ifata umuntu ikamukorera ibitangaza. Imana ivuga ntabwo izakujyana hanze, ntabwo Imana iba ibeshye. Iryo jambo itari kubwiye n'ubundi itabivuze, iyo Mana itabivuze izakujyana hanze, wakomeza ukayikorera. Imana itavuze ngo izaguha amafaranga, wagumya ukayikorera, yanakubwira n'ibindi byinshi cyane. Ariko irakubwira ngo nzaguha amafaranga, kuko izayaguha, ntabwo yagukinisha. Ubwire ngo iyo ufite Nzayimana uba ukomeye. Ufite iki ubu none ahangaha? Ufite iki wakibutsa Imana mu masezerano Imana yaguhaye? Jya ubwira ati: "Imana, iki ngiki nacyo ukibuka." Iyi Imana yakubwiye ngo: "Mwana wanjye, nzaguha iki kintu," ikereka ngo nzakiguha. Ntugashidikanye, ntugafeke, ntugapinge. Jya uvuga ngo: "Urakoze Mana." Ahubwo cyakire, jya ukomeza ugisengere. Imana y'amahoro ikubwiye ngo nzagukiza, yashaka nakubwira ngo nzagukinisha, kandi akomeza ukayikorera, ihita nabikubwira, gumya ukayikorera, ntiwayivaho. Umuntu arapfa, Imana ikitwa Imana. Ndagira ngo utangarize ko nta kintu wakora kugira ngo Imana ihinduke. Waba uraye, izitwa Imana, kuko hari abandi bariye bayishime. Wapfuje, wapfushije, ukanga gushima Imana, Imana yo izashimwa n'abandi banezeze bakizwe bakize. Uzakena hari abari gukira, abo bazashima Imana. Uzajya gukora perimi uyibure, abandi bayibone, bahimbaza Imana. Baserebure. Bivuze ngo iki rero? Wayikorera, utayikorera, wayivugira, utayivugira, Imana izitwa Imana. Bivuze ngo iki? Ibyo Imana ivuga ngo izaduha, ngo izanadukorera byose byose uhere, kandi Imana iba izanabikora. Imana itubwiye ijambo rikomeye cyane ahangaha, irirahiriye, itubwiye amagambo meza cyane muri Yesaya. Iravuze ngo: "Dore ngiye gukora ikintu gishya, ubwo kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Nzaharura inzira mu butayu, ntembeshe imigezi mu kidaturwa." Bivuze ngo Imana igiye kudukorera ikintu gishyashya muri iyi minsi, Imana igiye kukirema. Ndagira mwifurize ngo nawe Imana ikireme. Reka mubwize ukuri, nawe izere uvuge ngo: "Amen, Imana yanjye kireme." Imana ikikuremere, ni mu izina rya Yesu, iryo jambo ry'umunsi. Amen.